bafite nibyo barwanira eh kuko umvise nk'impamvu M23 irwana wakumva ni impamvu ifatika wakumva ni impamvu ifatika tujye tuvugisha ukuri sibyo ariko none ikibazo ni iki ngiki uko biri kose abantu bari kurasana nubwo M23 ifite ikirwanira ariko ntago ntago bira baba bafite ari inkoni wa mugabo ntago ari ngo bakwite ku kibuno bavuga ati genda eh ni isasu nta masasu sibyo afite ibyo ari kwangiza afite ibintu ari kwangiza kandi abo bahanganye nabo eh nabo barabarasa none se ntago bicara ngo barebere Putini kuri yes reka nanye ngusuza dukurikiye cyangwa se ukabura umukunzi w'ikiganiro gospel vara yego nishimiye kukwakira no kukubwira ngo amahoro y'Imana abane nawe n'ubundi turi kumwe na Robert yego muri gospel vara yego meze gute Robert nta mahoro ndashima Imana n'inshuti zacu ndazisuhuje aho ziri yego Imana ikomeze izirinde Amen. Ari mu Rwanda bari hanze yarwo. Mwese Imana ikomeze barindi. Hari ari amagambo aba muri vare. Bako mu minsi ya nyuma ngo tuzumva intambara n'impuwa z'intambara. Yego. Amagambo urayazi se? Ni Mateyo 24. Ehe. Ndayizi. Ni Yesu baramubaje ngo nababwire. Ibyo? Ibyo by'imperuka no kugaruka kwe. Ehe. Aravuga ngo si ibyanyu kubimenya kumenya ibihe n'ibihe baramubamutitirije nyine urumva bari kugirana ikiganiro abereka donc reference yo mu minsi y'imperuka ntiyababwira umunsi ariko abereka reference yo mu minsi y'imperuka aravuga ati mumenye ko mu minsi y'imperuka muzumva intambara n'imuhazaza yego hose ubundi twasome yajya avuga n'ibindi byinshi katuhasome ubundi tuganire ubwo byanze bikunze ufite impamvu uhambajije abakozi bacu bagiye kumenya impamvu mama siyo tase matayo 24 kwihute matayo 24 wageze umutwe w'amagambo ravuze ngo ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu yego Yesu asohoka mu rusengero akigenda bigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero arababwira ati nimurebe ibi byose ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi yicaye ku musozi wa Eleyona abigishwa baza hari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi n'ikihe ikimenyetso cyo kuza kwawe uri kumva n'ikimeruka y'isi niki urumva ko hari uburyo bubiri hari ukuzagaruka kwa Yesu cyangwa se kuza kwa Yesu ni imeruka y'iki y'ibihe yego Yesu kane arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya ubayobya n'amagambo yivugiwe na Yesu kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni nge Kristo bazayobya benshi iki cyo muri vare dukunda kugikora situbagwijije vo benshi cyane baduhamagara batubwira ati muze murebe hano niwe Yesu ari twagira tugasanga ni Yesu wundi Yesu yari yarakivuze rero natwe twarakibonye ubwo birashoboka ko ashobora kuba ari hafi kuza wa murongo wa gatandatu rero muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza karindwi reka tuyisome nayo ishyanga rizatera irindi shyanga ubwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose bahora izina ryanjye nibwo benshi bazasubira inyuma bazagambanira na bagwe ariko waretse ngasoma ko ndeba ibintu Yesu yavuze bikomeye 11 aravuze ngo n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize barekeraho ngaho umuntu ubishaka agiye gusoma ubwenge agenda asome Mateyo 24 24 icyo gice cyose ko Yesu yagendaga avuga ibintu bikomeye niba ari uko yari Imana yarebaga uyu munsi akareba n'ejo hazaza siko
ibintu bimwe bavuze biriho biriho ubu ngubu muhazi ntambara ni ntambara ubu ni bwo buhanuzi bukuru ubundi bwo buhanuzi bukuru ubwo buhanuzi nashatse yajya mu mwuka akavuga ati ukunda Imana ivuganye nanjye ntabwo wabubeshye kuko waburi isoni ukavuga ati mwitegure muhazi ntambara mwitegure n'intambara se niziriho ntabwo hazaza n'abahanuzi b'ibinyoma haze nabi ndavuga ngo dore Yesu arahanga abita izina ryanjye twagera tukamubura ukigera ugahita umubura asanga bari gutera ikinya oya nk'iki kintu kimuhana intambara kirahari ariko mwari wari abantu bafashe Yesu bamwimuramo biterekamo uwo mwanya kandi bakatubwira ko ari hari umwe se tujye kureba Yesu hariya muri Kenya nawe wumvishije warinze abarangiza hafi bagera muri 400 barewe rwose ngo bagiye kwiriza harya ngo bategereze Yesu akiyo nuko bizaturimbuza ariko aranabivuze ngo hahirwa uwihangana kugeza iki imeruka kuko yavuze ngo bazayobya benshi bagire gute bagwe bave mu byizerwa Imana ya okay Robert twahere kuri ibyo by'intambara n'imozi intambara yego tukaruka muri aka gace kacu ibyahanu nimo birasohora ha yego ko iyo bavuze ngo icyanga rizatera indi shyanga ukayakumva ukumva umuntu ishyanga ubundi ishyanga uzicyari cyo ni igihugu oye eh igihugu ni ubwami cyangwa ariko ubwami bushobora no kuba buri vaste kuko ubwami bushobora kuvamo empire cyangwa se empire ishyanga ni abantu bahuriye ku kintu kimwe bahuje ikintu kimwe ubu wenda nk'itorero ry'Imana Bibiliya iryita ishyanga ryera kuko bafite ihuriro rimwe Kristo umwe umwuka umwe kwizera kumwe yego bitwa ishyanga ryera iyo abantu bahuje ikintu kimwe bahuriyeho ururimi umuco uri kumva bitwa ishyanga sijyo yego bitwa iki ishyanga icyo bita ishyanga yego urumva nyine twari duhere kuri izo mpuha z'intambara n'intambara ubwazo n'intambara ubwazo tujye muri aka gace muri aka karere kacu yego yaba izo mpuha zirahari yaba intambara zirahari nko mu Rwanda hari impuha z'intambara kuko iyo perezida w'igihugu runaka yifasha akavuga ati ngewe ariko ndekara y'intambara nzabatera tu undi ati nzahagarara kuri goma ariko kigali amaherezo nzabarasa burya barimo nonese si impuha z'intambara se ariko hagati aho tukumva intambara y'umuveneturwa na FARDC biri kurwana muri Congo harimo intambara hano twebwe perezida wa Congo yazanye icyo twakwita igihuha cy'intambara kuko itaraba intambara sibyo ariko intambara yariyo yiri neva nawe ati I agree with you sibyo iyo ni impuha y'iki intambara ariko no muri Congo harimo iki intambara hari ngo bazamukuraho binyuze mu zihe nzira ntibabizi se ariko kariya barabakabasemuriye bashobora kuba batara bakabasemuriye ntabwo higeze bakumva anyuze binyuze mu zihe nzira twebwe ko abanyarwanda tubizi buriya neva kukanira akazira yakumva bazakamushyire mu gifaransa oya ariko bakwiye kukumva kuko ashobora kuba yarakumva ikirundi n'ikinyarwanda ashobora kuba yarakumvisha ntagasobanukirwe neza bazakamushyire mu gifaransa neza kuko ntekereza ko cyari cyo yumva neza ariko uzi kunyibukije buriya kariya kantu barakumvishije cyangwa cyanyuze mu zihe nzira anyway reka twigarukire ku cyo nashakaga kuvuga urumva uko biri kose iyo tuvuze intambara yego hazamo imbunda hazamo ibisasu izo mbunda tuvuga ntago zirasa amashaza byanze bikunze biriya bintu bivamo biratwika birica ahubwo bivuga ngo biratwika biranasenya birarimbuna hazabaho ibihe by'imishyitsi n'inzara mvuze ukuntu umucunguzi yabivuze neza hano hari intambara ntibahinga evo ntago wahiyunga ute se nta mutekano nta mutekano urumva nyine nibyo nari ndimo mvuga yego iyo bavuze iyo turimo tubona ibintu birimo bisenyuka abantu barimo bapfa iki kibazo naje kugira ni kimwe dukorera kuri social media tuberaho yego ugasanga abantu
abantu barimo bararwana M23 bararwana FARDC de na FDL n'ibiki byose ni ramitwe yose na za SADC zaraje yego ariko ugasanga abantu bo bahindutse abafana noneho bintambara kandi amaraso y'abantu arimo arameneka yego tujya tubibona hari abantu wenda beshi usanga bakoresha ni n'indimi z'amahanga ariko ugerageza kubisemuruka bibona yego ugasanga abantu babaye abafana ugasanga bamwe bari gufana M23 abandi bari gufana FARDC ukajya ngo na APR na Rayon Sports bahuriye muri stade amahoro barabo bafite umusifuzi niyo mushatse kurwana habari na polisi hari abafite namakarita araya guhugasoka mu kibuga ariko hari turi gufana M23 turi gufana M23 ariko amaraso y'abantu ari kumeneka fala bundi uyu mwuka wo guhangana uva kuri satani satani ni ubushaka buriya kuri satani we ni sawa uri kumva nari nawe ashobora kwenyegeza umuriro hasi abantu bamwe nibamenye ibyo ari byo ejo muri numvishe umuvugizi wa M23 avuga ukuntu babona intwaro ukumva ko hari uburyo muri FARDC ashobora kuba arimo abantu bashyigikiye M23 mu nyungu zabo ntabwo bazikiye kuko bazikunze wenda mu nyungu zabo sibyo bazana intwaro M23 hano kuri intwaro irazibambura iba izaka abasirikare kuko ati nimwakire twirire n'umuri nimuduhembe mwirire n'umuri nibaduhembe sinzi niba uri kunyumva neza nabo bafite izindi nyungu babona urumva waba bafite izindi nyine none se nibazanye intwaro kuyigurisha bakamuha amafaranga uri kumva cyangwa bakamuha ayo mabuye y'agaciro cyangwa bakamuha ayo mabuye y'agaciro n'urugero nanjye ku byose aho bari arahari uya kungigira amabuye y'agaciro sibanga rwose sibanga sibyo ari naho ngiye mu mboni zanjye ndeba donc ibi bihugu by'i Burayi bishobora no kuba biba bifite umugambi wihishe inyuma mo hasi wize ntambara none njye mbona abantu bamwe basakoza ngo u Rwanda rurarengana bihugu by'i Burayi bishobora kuba biba bifitemo izindi mbaraga bya rwihishwa abantu batazi kubera iki bo bafite inyungu z'icyo bagize gute bari gushaka mo hasi mabuye y'agaciro bakaba bati nitudatezamo imyigaragambyo nitudatezamo imvururu uri kumva uburyo bwo urumva igihugu kitekanye gifite amahoro ntago bakubona uko uburyo bajya kugira gute gusahura umutungo w'igihugu ariko iyo ahantu hari intambara abasahura inyuma baba bahari bari kugira gute batunda ni ikintu gikomeye ni ikintu kibabaje uri kumva ariko nubwo bari gutunda amaraso y'abantu nk'abizera ari kumeneka urumva niho hantu ngiye nshaka hejuru y'ubwo bufana ahubwo hagakwiye kuva n'ikindi kibazo wibaza evo ese abitorero bakora iki ku itorero ry'imana ari aniveriseri bakora iki abi Burundi bakwiye kwicara bagasenga bakabwira imana ikazana amahoro aho mu rwanda tugasenga tukabwira imana ikazana amahoro muri congo kuko umuturanyi afite ikibazo uredi nawe ugifite aho umuturanyi yatewe nayo ntabwo waryama ngo usinzire kandi dufite abayobozi nk'abantu bayobozi bayoboye congo ubu nabo badashaka kuva ku izimu neza ugira ngo sibo bafite urufunguzo rwo gukemura ikibazo kiri muri congo kigakemuka yego rero umuturanyi niwe afite ikibazo natwe dufite ikibazo tukwiye kwicara tugasenga imana twebwe amana watubabariye watubabariye ukatugirira neza urumva ngiye aho hantu niho hari ikibazo kimwe abafana urumva abantu barimo bararwana barwanye pe bafite n'ibyo barwanira kuko wumvise nk'impamvu M23 irwana wakumva ni impamvu ifatika tujye tuvugisha ukuri ariko none ikibazo ni iki ngiki uko biri kose abantu bari kurasana nubwo M23 ifite ikirwanira ariko ntago biriya baba bafite ari inkoni wa mugabo ntago ari ngo bakubite ku kibuno bavuga ati ni isasu nta amasasu afite ibyo ari kwangiza afite ibintu ari kwangiza kandi abo bahanganye nabo nabo barabarasa none se ntago bicara ngo barebere putini kuri aba bavuga ngo arakomeye kuri Zelensky nyuma uzi umubare w'abasirikare batanga uzi ko amaze gupfusha 1000 bigera muri 100 abantu bari bazi ko rwose bizaba ari ibintu Ukraine ukwezi ni nacyo kibazo Congo ifite Congo ishobora kuba yarizi ko M23 ari nka kuno kwanuza kwa Zelensky izazigahita yiyunyuguza none yarayihagamye burasubira ngo niyabahagamye vo abantu bazi icyo barwanira bafite imbaraga z'icyo barwanira ntabwo wapfa kubatsinda utabumvishe ngo batege amatwi uzarebe n'umuntu mutoya iyo ari kurwana ariko afite impamvu arwanira ntabwo wapfa kumutsinda
rero ikiba kibaho ni kiki baba kwiye kwicara bakagira gute bakumvikana bagazana amahoro mu karere nubwo Yesu yavuze ngo ibi ntibizabura kubaho nyine biri kuba ariko nanone abizera Yesu yarabivuze ariko bibiri tugaragariza ko tumusenga tukamusaba katwumva yego niba bibiri vanga mukomanga muzagira gute muzakingurwa musabe muzahabwa abizera bo mu Rwanda dukwiye kwicara tugasenga tugasaba Imana kuko ari igena byose ege Imana mu Mana ifite imbaraga zo kujya mu mitima y'abayobora usukije muri Imana dusaba gusengera abayobozi bacu nge nya ngunda kubwira abantu badukurikira hano kumbuga ngona nyambaga hari ibintu bitatu ukwiye kwicara ugasengera ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe umuryango wawe n'igihugu cyawe iyo tuvuze igihugu n'abayobora igihugu sibyo bavuga igihugu tavuze abayobozi nibibako igihugu kigira abayobozi abantu bakwiye kwicara bagasengera abayobozi babo uri kumva bibiri yuzika ibidusaba dusengera abatuyoboye dusengera abami n'abatware dusengera abami n'abatware uri kumva kugira ngo tubashe kurya ibyiza byo ki byo mu gihugu uyu munsi rero niba Congo irimo intambara bivuze ngo abitorero bakwiye kugenda bagapfuka makabwira Imana kugira ngo abatware babo bumve impamvu yo kurwana bayihagire gute bayihagarike sibyo abantu bakwiye kwicara bakirwa ati Imana dukore iki pana kuvuza induru uribuka wa mubyeyi nakiye hano avuga ati musambanya zavuza induru n'umupasteri ayivuze n'umuhanuzi avuza induru ubu abizera bakwiye kujya kure yaho barasanira bagasenga bakabwira Imana ati Imana girira neza abantu bo muri Congo pana gufana girira neza abantu bo muri Congo girira neza aba bantu buriya M23 impamvu irwana nakarengane sibyo ariko umuyobozi sata yicaga bati ibi bintu nibikemuka buriya president afite ijambo rimwe gusa byararabikemutse neze kuvuga ngo mwamufata intwaro mujye kurwana abasirikare bakagenda ababwiye ati nimutaye nago bataha nako kanya neze umuntu yajya kurwana n'utamurwanya njye ariko mbibonera mu mboni z'iki zibi bihugu bikomeye by'Iburayi biba bifitemo inyungu zikomeye rwihishwa yes mu minsi yashize muri Afrika d'Ouest wabonaga harimo ibintu by'akajagari n'akavuyo ari amakudeta ya buri kanya byishwe inyuma n'abafaransa aho abarusiya bakandagiriye hariya gusa buriya baba bamufite inzika baba bafite inzika abonye perezida bihurije uko ari batatu buri bitagira ngo bavuga ati tuguciye urwaho batatugira gute tukurangiza ariko ushobora gusanga uri kumva Evo akarya jambo ryo muri vare riva ngo tugaragara nk'abantu batariho ariko dutunze benshi byaraturutse kubitorero bapfukamye hasi bagasaba Imana kagwa Imana waduhaye amahoro muri aka karere amahoro satanye kuza Imana yumva gusenga kwa abanyango bagiye no gukora umuryango wabo bakava muri sede yabo bavuyemo redi nako bavuye mu cyangwa barabisabye batraore barabikoze meruka ba sore tangaza yuko nyawe no kubisaba ntago ejo bundi traore yakoze ikigana avuga ati ubu procedure irakomeje urukundo n'ufite ubwo bakoba zakwica avuga ati bandese ikosa bakoreye sankara nge niba zari inkorera aho sankara yategewe nge ndahaza kandi ngo bamaze kugerageza nk'ishonga zirindwa gatere akabara ababeshye ntago mwaba mwarakoze ikosa rya mbere ngo tureke kutari kosora sibyo abantu bakwiye kwicara bagasenga bakabwira Imana akabwira Mana aba bavandimwe bari kurasana Evo aba bantu bo muri M23 ni inshuti ni imiryango dukurikije uko bakase imipaka sibyo ni abantu bavuga ikinyarwanda urumva ni amaraso tujye tuvugisha ukuri buriya rigenya njya ndeba nk'abarundi n'abanyarwanda bari gushyamirana natekereza ukuntu tujya kugira umuco umwe ururimi rujya kumera kimwe urukumva ururimi ni rumwe rwose turashyingirana avuga abizera ntidukwiye kujya gufana ahubwo dukwiye kujya ku mavi tugasenga tukabwira Imana turindira akarere yego urumva nubwo u Rwanda n'u Burundi bitameranye neza ariko ntabwo dukwiye kujya hariya tugafana wa mugani cyangwa dukwiye kujya ku mavi tugasenga abarundi mwicare yaba bari mu Burundi bari muri diaspora y'u Burundi mwicare musengera aka karere tubwire Imana itugarurire amahoro niba n'ikibazo cyabaye abayobozi bacu guhuza niko gusenga nyine dusengera abayobozi bacu umwuka w'Imana ubajyeho uri kumva sibyo bumvikana bavuga ati kandi tugiye no mu buryo buri politique
buriye ngo nta mwana muri politique nta mwanzu uhoraho reka ntagahoraho ntahoraho eh na ba ibyo twakora byose ibyo twagira byose ariko nta mwanzu uhoraho kabisa ikiba gikeneye ntekeza ko ruko abantu bagira amahoro ariko bagira imigendane kuko muri biriya ya barundi bafite ibyo bari guhomba yaba natwe dufite ibyo turi guhomba oya nge nago nashyigikira abafana never gufana nase evoreka nkwe nk'urugero rwa hafi uyu munsi igihugu cyacu kimaze kwiyubaka na urabona ko kimaze kugira ahantu hashimishije ari ukuntu umubyeyi uri kumva agira abana bakastragolingana nabo kubagaburira kugira gute ariko akagira handi umwana arangije kaminuza yofaringa akazi ukabona yagiye mu kazi nduka ubona byatangiye kwinjoyinga uko yamvune y'abantu mba mbona n'igihugu cyacu kigeze hahantu donc abantu bakitangiye batangiye kwinjoyinga donc imbaraga z'icyo barwaniraga yes uyu munsi rero kujya aho ngo dufane nge Robert ngo fane ngo M23 fari dese urukumva nk'abaruvumbe ejo bundi nabonye bari gukora ibimenyetso ntazi sibyo bira nuko donc ni ruvumbu nyine wabikoze ariko abizera bakwiye kwicara bagasenga imana n'ese uyu munsi M23 nibiri kurwana na Faride urabona ko igenda izana amaboko adasanzwe za South Africa barundi Kenya SADC donc ibintu by'imbaraga nini uyu munsi iji karasa M23 nitwe turi kumupaka cyangwa se n'abagande mu giye bahunze umuntu utunze urugo nashushanye iyo mu rugo rwe hajemo abandi bantu biyongera nko nk'ababiri bari bariwe donc uburyo bw'imibereho igize gute irahinduka gatandukamo gato ari uburyamo imibereho irahinduka natwe uyu munsi aba bavandimwe baje twaba dufite ibibazo tukwereho gusenga imana ikajya cyane cyane muri imitwe y'aba bagabo president wa Congo abasenga mu musengero cyane sibyo n'u Burundi dusenge imana igire gute ibaho imbaraga ibaho ubushobozi kugira ngo nibura babashe kugira gute gukemura iki kibazo naho abafana bo n'amaraso y'abana b'Imana ninde muntu usenga wakishimira ko amaraso ameneka Imana irema abantu kuba ifite umugambi mwiza kuri bo ifite umugambi wo kugira ngo bapfire n'ese ku rugamba harwana iki narakubwiye ngo harwana abasore abatekereza ntambara si bo barwana harwana abasore rimwe na rimwe batazi n'icyo barwanira kandi iyo abantu bari ku rugamba n'ese urugamba rwabura kajoriti rwabura Mama yiti nibibaho twe gusenga rero Imana ikagira gute M23 nibiye igiri gusaba babyumve bayibe amahoro atahe mu gihugu abantu babe bongere bagenderane uyu munsi niba ari umuntu nyarwanda wahiraga goma ntagifite uburyo bwo kugira gute kujyayo no kujyayo ni ku masa none hari nutinya akavuga ati singe ho hari abantu bagize gute hari inama ikindi hari n'ibikorwa remezo birimo bisenyuka yes tufatira urugero ku Rwanda nibe tuvuga ngo tumaze imyaka 30 ariko turacyari kurwana no kwiyuba turacyari mu ngaruka z'ibyabaye kwibuke twiyubaka bivuga ngo hari ingaruka tugihangana nazo none mu myaka 30 erega ingaruka iyo tuvuga ingaruka abantu nibakareba ibi bikorwa remezo gusa hari ingaruka psychologique hari ingaruka philosophique sibyo buriya evo uziko ibikomere abanyarwanda bafite byatutse kuri genocide donc sinzi uko nabivuga byaromowe ariko ingaruka zabyo komorwa ni kimwe ariko kugira inkovu ni ikindi sinzi ni munyumva neza rero ubu buryo ni experience dufite mu buryo bw'intambara ari nayo nshimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu ukurikije uko baba bushoto baba ati baradutera bagize gute bakaceceka ni nuko bafite experience y'iki yuko intambara nakeza ka ejo numvaga president numva yaravuze ko nta wazasaba uburenganzira bwo kurinda abanyarwanda guko ngo akuye kurinda abanyarwanda yes kandi uko nukuri none nze ndakuye kujya gusaba uburenganzira hari ukuye kujya gusaba uburenganzira bwo urebera urugo rwawe ibibaho uburyo bwose wari umugabo muzima numenya kurinda urugo rwe mu buryo bwari bwo bwose ni bwo kuba umugabo nagaraga kuba umugabo ari ukuzura ipantaro wapi dufite abagabo buzuye amapantaro ariko batazi kujera ingo zabo sibyo kuba umugabo ntabwo ari ukuzura ipantaro ari n'akandi kantu njya mbona ku bindi bihugu byinshi bishobora kuba bigirira igihugu cyacu ishyari kabiri bigitinya sinzi niba ubizi vo ubibona mu mboni
ishyari kugitinya ibyo bintu bibiri ere twigarukiye ku byacu ariko rwose abantu dukwiye gusenga yego aba bantu wavuga ngo bameze nk'abafana ariko bakwibuka kwibuka ko hari ahantu hari ibintu byinshi cyane biri kwatira ariko tuvuga abafana abantu batwumve umufana ni umuntu umeze ute ni umuntu ukora strategy zose kugira ngo intambara ikomeze igire gute ibeho yishime hari abantu bishimira mu byago urumva nyine abantu bameze nk'aho banejejwe nuko abantu bari intambara iri kuba no ariho nahere nunga gatoki muri ibi bihugu binini bishobora kuba biza bikisha inyuma y'intambara mu nyungu zabo urumva niba abantu bari iburayi sibyo bakaza gusupportinga intambara sibyo mu rwego rwo kugira ngo bibabone uko bicukurira abo bo ntago bifuza ko yanahagarara sibyo ariko twebwe turebera hamwe ingaruka z'ubuzima n'abavandimwe bari kwangirikiramo bakomeka abandi bahapfira tukwiye gusenga Imana ikagira gute ikabihagarika kandi Imana ishobora byose Imana ishobora byose ari gihe bura yenja ngira inzozi hari gihe Afrika evo hari gihe Afrika izagera hiki donc ikigobotori ingoyi y'ibihugu by'Iburayi no na Amerika kukubona ari ukuntu mu buryo buri hidden colonization bayikomeje ari nayo kibazo kiri muri Congo ushobora kukirebera kurenza uko wakirebera ahandi hantu yego roba ndumva byari ibyo gusa nyine abantu baho kugira ngo bajye gufana intambara bakwiye gushyira amavi hasi bagasenga bagasaba Imana kandi nishobora byose ariko uzi kubura kugira ngo igihugu kigire umuyobozi mwiza bituruka mu masengesho y'abitorero ariko u Rwanda uzi ko dufite ishimwe rikomeye cyane kuba dufite umuyobozi w'umunyabwenge ishimwe rikomeye yego roba ikiganiro cya gospel vara gospel vara